ntacyo twabona mwami tukwitura rwose ntacyo gihwanye n'ibyo udukorera tuzamuye amaboko yacu tugushyize hejuru icyubahiro ni cyawe ibihe byose. Hope ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana rwose ntacyo nayishinja. Turi mu mpera z'umwaka wa 2024 n'ubundi tugiye kwinjira mu mwaka wa 2025. Ese ibyo wari waratekereje cyangwa wari warahize gukora muri uyu mwaka wa 2024 byaciyemo? Yes. Hanyuma tugiye kwinjira n'ubundi mu mwaka wa 2025. US TV tubafitiye udushya twinshi cyane. Ni muri ubwo buryo ubu turi live mu burengerazuba bw'u Rwanda, niho turi, ahubwo abantu ubwo babonereho banabimenye, niho turi. Ni iminsi mikeya, bamaze iminsi twageze muri weekend. Tugiye kuhava mu minsi mikeya, hanyuma ariko turimo turegera amakorali tubabaza bimeze bite. Nababwiye ko tuzagera kuri tele turebe uko bimeze. Ni muri ubwo buryo rero twahereye n'ubundi muri West, nk'uko na content cyangwa se US news, aho twari twahereye n'ubundi ni muri West. Tuzakomeza tugere n'ahandi, tuzagera Nyagatare, tuzagera mu ntara y'Amajyepfo, tuzagera mu Majyaruguru, turebe uko bimeze. Hari amakorali twakurikiranaga cyane, yari hit cyane, yakoraga cyane, aza kubura cyane cyane. Ayo ngayo niyo ngomba kwibandaho nkareba, ababaza uko bimeze. Hanyuma ariko hari n'amakorali mashya ari kugenda agaragara, nayo ni ukugenda tuyegera bakatubwira se bimeze bite. Mwagiye mubibona, hari nka korali muri West cyane muri Karongi, nabonye yashyize video yayo hanze. Ubwo ni harimo Imbabazi, yego, Imbabazi Kigezi SDA Church, I think. Bakoze video, bari bafite album, ntabwo nari namenya niba barayilaunching cyangwa se niki. Ndaza kwegera umwe mu bayobozi babo aze kutubwira byinshi kuri iyo korali, ni biki badutegurira, bimeze bite. Yego, n'abandi bose turagenda tubegera batubwire uko bimeze. Rero turi live mu burengerazuba. Niba ushaka kugira byinshi utubwira, niba hari ibyo muri gutegura muri korali yanyu, niba hari igitaramo, cyane turi no gusoza umwaka, byanga bikunze hari abantu benshi barimo bategura ibitaramo bisoza umwaka, barimo gushima Imana ko yabanye natwe. Rero mutwegere mutubwire, hanyuma tubisangize abakunzi bacu bazabashe no kujoyininga ibyo birori byanyu. Rero ikindi nakubwira nuko album y'indirimbo 100 yanjye bita number 1 byo ni ibisanzwe irakomeje. Tugiye kujya ku ndirimbo ya 15, niyo ndirimbo tugiye kujyaho mu minsi mikeya rwose, ndayibaha. Ni indirimbo iraza kuba irimo icyitwa ubuzima buba butoroshye. Yego, umuntu agenda anyura mu bihe bitandukanye. Rero iyo ndirimbo yo nayanditse bitewe na true story, na ibyo nzababwira bizaba ari true story. Iyo ndirimbo ya 15 igiye gusohoka yitwa Ndashima. Ni indirimbo nziza cyane ariko ivuga kuri story yambayeho. Rero mwese murabizi, rimwe tuba turi mu buzima bwiza, ubundi agacamo ibindi bihe byo kubabara cyane. Rero ahubwo nkomeze kwihanganisha ababuze ababo, ndetse n'abari mu bihe bitameze neza, abarwayi rwose mwihangane, Uwiteka akomeze aborohereze. Kandi ntekereza ko n'ubundi none biba bimeze neza, ejo bimeze nabi. Rero ubuzima n'ubundi buhora buhinduka, nuko byakira niko isi tuyibayemo, nta kundi byagenda. Rero
Ndagira ngo mbabwire ko mu minsi mikeya rwose ibiganiro bigiye kuza neza cyane ndetse ni byinshi cyane kubera ko tugiye no gutangira kwakira abatumirwa bagiye batandukanye, turajya tuganira kuri content zitandukanye, hari content nyinshi, hari amatopic menshi dushobora kuganiraho, yaba ku rubyiruko, ku ngo, yaba ku itorero muri rusange. Hari n'ibyiciro usanga hamwe na hamwe batabyitaho nka JA, MIFEM n'ibindi byiciro bitandukanye, ubutabazi. Ni byinshi cyane rero, aho hose tuzagenda twegera bamwe muri bo batubwire uko bimeze, se bimeze bite kuri iki gihe, se byakagenze gute. Abayobozi nabo tuzajya tugenda tubegera batubwire uko bimeze. Hanyuma hari n'ikiganiro ngomba gukora kijyanye n'abahanzi bo muri SDA Church. Ibyo byose rero nzabibabwiraho, hanyuma icyo musabwa cyo rwose ni ukuba muri tayari, mumeze fresh, kubera ko ibiganiro byo ni byinshi kandi bigomba kubageraho. Rero mu gihe gitoya muratangira kubibona. Rero abantu by'umwihariko ndabasuhuza bari mu karere ka Karongi, abari mu burengerazuba muri rusange, abari mu mujyi wa Kigali, abantu mu ntara zitandukanye zose, abaturanyi Tanzania, Kenya, Burundi, Uganda, Congo, ndabashuje cyane. Aba diaspora muri rusange rwose mwumve ko mbazirikana kandi ndabakunda cyane. Rero reka twongere duhure n'ubundi mu bindi biganiro bitandukanye. Njye narinje ku updatinga bimwe mu byo ugiye kubona. Turi mu mpera z'umwaka, tugomba n'ubundi kuba turi kubagezaho ibintu bimeze neza, harimo no gutarama, praise and worship, ni byinshi cyane muzabibona. Reka nkomeze rero kubifuriza gukomeza kugira ibihe byiza n'umunsi mwiza.